Nitwa Munyangeri Jean Damascene, Umurenge wa Kinigi, Akagari ka Kampanga. Nyakubahwa Meya, ushubije uriya mugabo bapfa kwita ikibazo, ariko yarabajije ikibazo gifite abantu benshi muri rusange. Uje kudusobanurira ko tugomba kwihesha agaciro, tugomba kukwihesha pe. Kandi mu kwihesha agaciro, ntiwakwihesha agaciro uri kwishyira hasi, kandi Imana wenda hari uko yakugenje. Kubu nkanjye urugero, ngendeye kuri iyo sisitemu muduhaye, nsanga ngomba kwishyura 20,000. Nta nka mfite, ntaki, uretse kubona wenda kurebera umuntu inyuma ku isura. Ariko igihugu cyacu, ntabwo mbeshe, abaturage bose barabizi, ntabwo mbeshe. Ibyo ndi kuvuga abaturage baranzi pe. Icya mbere, inka nari mfite arizo utanzeho urugero, nimba ari ingore zikubise zaraje zipfira kimwe, nari mfite inka ebyiri. Icya kabiri, nari mfite agasambu katarenze hegitari, nakagabaguje abana kararangiye. Nta mwana mfite mu rugo ukora ayo mafaranga. Banyakubahwa rero, yabagira ati wagira icyo kibazo yajuririra. Uwagira icyo kibazo, ubundi inzego zirahari, urwego rw'umurenge rurahari, uzagerayo barebe, sibyo? Noneho barebe niba ibyo uvuga hari ishingiro bifite. Ubwo igihe cyo kuzasubira muri ibyo byiciro nikigera, abantu bazareba uko biteye.